Ya, hano twe tubazaniye akarahure. Abazanye akarahure. Zana nisuki. Wegenda ukurikirana iriya komande, sibyo? Ariko komande iri kwihuta ntacyo. Oya wegenda ushiremo agatege kugira ngo njemba ndimo ndihuta nkwereke. Nakubwiye ko bidatinda ariko ujye mubikora nk'uko ngo kubura igihe ka Mwiriwe muvande. Komera papa sava. Amakuru ni meza. Aha nice. Naje kwiyakira nanjye ngo nkwa gafanta nk'abandi bana. Uri wenyine se? Zira nyama. Inyama. Si inyama nyine ni inyama tu. Nyama. Nta wundi muntu wari wicaye zari. Kwese papa sava ntuzi igihe naviriye ku nyama koko ejo bundi sinabikubwiye. Ubu n'agasosi. Ubwo nuwazatsara zitaragenda se? Ziraho nyine buriya sinzi wabona ari umusinzi wazitakigendera. Vugisha ukuri. Ntawe wamenye? Ntawe nabonye. Uranjye nazirya rero. Kwese papa sava ubu wadya ibintu utazi. Ubuse biguhumanya. Ariko zikusetsa. Maze hariho n'indi mukandira ndi mu mikorobe zose yita izikuraho. Wizibya nukuri ko Imana zagiyeho ubu n'amasazi. Amasazi se yeshandi. Hariho n'indi muse. Bariko nazibashije. Urora ubu. Sabana kundi tubashe nyine. Zirahumura zitewe kabyaraho. Papa sava na kundi nyine ziri. Nese arucheka se yaba ari nyirazora. Nyine nta muntu nkeka ariko zirye tu. Papa sava. Ziryoshye zitewa mugabo. Ziraryoshye. Nubwo kigiwe nene. Ariko ibintu nibigora. Inyama zikazazokesheje akagenda we. Papa sava wimushinyagurira ubwo yazibagiwe nyine.